Shalom shalom, gitondo cyiza. Ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 2 umurongo wa 7. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Reka dusenge. Turagushimiye Mana nziza muri iki gitondo, amaraso yawe akomeze kudutwikira, ijambo rihindura imibereho yacu mu izina rya Yesu, amen. Nshuti zanjye, muri iki gitondo ndifuza yuko kukugezaho ijambo riri ku mutima wanjye. Bibiliya iravuga ngo Imana yaremye umuntu mu gitaka. Imana irema umuntu mu gitaka, umukungugu. Hanyuma Imana imaze kurema umuntu mu mukungugu wo hasi, Bibiliya iravuga ngo uwo muntu yari afite ikintu abura. Imana imuhumekeramo umwuka w'ubugingo. Ubugingo bwinjira muri uwo muntu, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Yesu ashimwe cyane. Nicyo gituma umuntu iyo uyu mwuka w'ubugingo umusohotsemo, bavuga ngo yitabye Imana. Ni ukuvuga mu yandi magambo ntaba ahari, aba yapfuye. Rero iki gitondo ndifuriza ubuzima bwawe, imibereho yawe, imirimo ukora yose, Imana yo mu ijuru, Imana ikora ibitangaza, ubugingo bwinjire muri iyo mibereho yapfuye, muri ako kazi kapfuye, muri uwo muryango utagifite ubuzima, muri iyo mibereho itagifite ubuzima, mu bintu abantu babona ko byarangiye, Imana yinjizemo ubugingo. Ubugingo nibuze, Uwiteka Imana ihumekere umwuka wayo mu bana bawe ubona ko byarangiye, mu rugo rwawe ubona ko rwarangiye, mu rushako rwawe rufite ibibazo, mu mibereho yawe ifite ibibazo, mu migendere yawe ifite ibibazo, mu mikorere yawe yapfuye, mu kintu cyose ugerageza gukora gipfa, Uwiteka aguhuhiremo umwuka we, Uwiteka agutabare, Uwiteka agucire inzira. Ubuntu, ubugingo nibuze mu mibereho yawe, mu mikorere yawe, mu misengere yawe, mu muhamagaro wawe, Imana ikwiyereke muri iki gitondo. Ndahamagara ubugingo bw'Imana muri iyo mibereho, muri urwo rugo rwawe, muri uwo mugabo wawe, kuri abo bana bawe, buri kimwe cyose ubugingo bukinjiremo. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Reka dusenge. Mana nziza, turagushimiye yuko ubuzima bwari bupfuye, ubuzima bwinjiyemo, ubugingo buraje. Ubugingo nibuze mu gihugu cyacu, ubugingo nibuze mu mibereho yacu, ubugingo nibuze mu miryango yacu, ubugingo nibuze mu itorero, ubugingo nibuze mu mugabane dutuyemo, ubugingo nibuze ku isi. Ubuzima ni Mwami, turabwakiriye, turakira ubugingo muri buri kintu cyose. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen.